kwa Dr. Nsabi izwi Nsabimana Eric n'umusore wa hari mu karere ka Musanze ingiye kamaze nyine kugira icyakura muri uyu muziki cyangwa se mu ruganda rw'imyidagaduro amaze kugira icyakuramo uyu nguyu akaba tubuze kumwakira mu kanya gato cyane yatuganiriza kuri urugendo rwe n'ibyo amaze kugiraho mu minsi yashize avuga uburyo ngafunguye iduka ryijyanye na no gucuruza imyenda n'inkweto ariko ubu ngubu none yamaze kongeramo ikindi kintu gishya abantu bakavuga bati ibi ngi byose bivuye mu muzi biri bije muri ibi ngi byo gukina urwenya ati ibi ngi bivuye hehe no no yabyise Nsabi collection ibindi byita kwa Nsabi yagaze bite Semuri ku murongo wa telefone mbibwira uburyo bamwe batangiye kubimenya neza cyangwa se abamenye ubwenge bamaze kugira uburyo babyaza umusaruro izina bubatse muri Uganda kuburyo umuntu avuga ati byanze bikunze niba nkunda runaka niba nkunda Nsabi niba nkunda Pundit ibyenda bikura hangaha cyangwa se ndamuteza imbere biciye muri ubu buryo akugiye ngo ndebe ibiganiro bye ndebe ibikorwa bye reka ngire ukundi mbasha kumuteza imbere Dr. Nsabi ndumva namaze kubona ku murongo wa telefone Nsabi uratwumva neza Ego ego. Oh, amakuru yawe bimeze bite tugwaye kaze muri Isiboradale. Urakoze cyane amakuru ganje ni meza cyane impande zose munange. Ibintu ni munange. Eh. Akaguru gawe. Garalinga ni muri rusange kabisa. Eh. Nsabi ku myaka yawe 26 umaze igihe kitari kinini cyane winjiye bijyanye no gukina urwenya cyangwa se gukina filime abantu bashobora kumenya vuba ahangaha ariko ibyo umaze kugira bikomeje kugenda byongera umunsi ku munsi kuva kuri filime watangiye gukinamo cyangwa se za video z'urwenya bwa mbere watangiriyeho ubundi urugendo rwa Nsabi ku muntu mwumvise bwa mbere wabimubwira Nsabi ni muntu ki magambo make ya Nsabi ni umuhungu Ufite igitsina cy'abagabo Abaho umuhungu ni igitsina cy'abagore se barari cyane urugero arabajya gukeza muri stade amahoro se muhungu uravuga se muhungu Eric sinzi niba ariko bitwa uwo muhungu rero kuri ubu ngubu ariyo uvuze imyaka 26 avuze n'irindwi kareka mfite imyaka 25 mu buryo mwe reka mbakana reka abantu bazaje baragira inumvigizi iriga tubona ushaje uwo muhungu rero yatangiye gukina ibijyanye na sinema mu mwaka w'ibihumbi 2018 na 19 hagati aho kugeza na n'ubu n'ubungubu ni byo kirimo n'ubungubu ni byo kiri gukora n'ubungubu nibwo ni byo kiri gukora ibijyanye no kwakinga gutaramira abantu biri live performing amakinamico byose okay 2019 na 2018 nibwo winjiye muri comedy mu buryo bweruye yego bikitwa breakthrough cyangwa igihe wakoze comedy cyangwa stand up ikagera ahantu hose ukavuga ngo ndinje neza ni ryari niye comedy wari wakoze cyabyo byagenze gute ni muri 2020 niba atari 2019 ni 2020 hagati aho naba ndi kwibuka neza umwaka yego nibwo nakoze comedy ifite hafi minota igera kuri 4 nari natopoje ide y'umusore wasuwe n'umukobwa mu gihe cyaguma mu rugo ariko umusore agahita yajya kuri ku bwiherero ugasanga umukobwa yafunze umukobwa akavuga ati ngiye ntabwo ndava ahangaha n'ubundi uri kubona ko gahunda batubwira ati ni ukuguma mu rugo tugereyo nanjye ntabwo ndataha iwacu ubwo ndakomeza ngusure kandi bizaramba umusore akarira akavuga ati wa mukobwa we nje nari ndi mu bintu byo gukundana nawe nari ndi mu bintu byo gushakana ako kantu nyine katumye abantu bavuga ati si uyu mukiriye ni uwa hehe abantu benshi ndakeka ari nayo ko kantu katumye mbona interview ya mbere hehe ni umunyamakuru w'ukuri Olivier sinzi ikinyamakuru akorera waramwibagiwe ntago nabyibagiwe ahubwo ni uko n'ubundi nyuma y'iyo gukora interview ntago twongeye kubonana
cyangwa ngo mbone ibindi bikorwa bye kasaka yigutse urumva no buryo bwo gupostinga kuri status bisanzwe nagiye kubona mbona abanyamakuru bose bari bakomeye icyo gihe cyangwa zimwe bakina akomeye baragapostinze abahanzi baragapostinga ariko nubwo bagapostinze bitewe n'ukuntu twari twakarikodinze kameze nk'aho ari real act iri kuba nago twari twafashe amateke menshi twari twafashe single take ku buryo nyine umuntu ashobora kugira ngo nk'umurenge runaka byabayemo icyo gihe twandikagaho chano yacu yitwa Irebero TV twayandikaho umuntu yayipostinga agashyiraho sticker kuri Irebero TV yego nibyo koko kivito barayikeneye kuyipostinga ariko ntabwo ari kumva neza ko iyo Irebero TV atari umuntu uri kuyiyitirira iyo video urumva niyo video yatumye navuga ngo niyo yatumye hashya wa mama arabantu barakumenya wayikoze ute se ide yavuye he ide yavuye ni ukuvuga ngo ide nayikuye kuri coronavirus na gahunda yaguma mu rugo ubwo ni 2020 rero ubwo ni 2020 mu kwa gatatu ndibuka nkwacira kuri radio imusanze wari ukiri muto mwambaye imyenda yanditseho Irebero TV ndumva y'imyumyeru n'icyo gihe ukiri mutoya ariko ubu ngubu hari uko umaze kungana warahindutse bigaragara ibyo watekerezaga muri kiriya gihe muri iyo myaka cyangwa se 2020 muri icyo gihe wumvaga uzabigira mu gihe kingana iki ibyo umaze kugeraho none aha ngaha wumvaga uzabigira mu gihe kingana gute nyuma yo gutangira gukina urwenya nka Dr. Nsabe zari inzozi ariko zidafite igihe runaka umuntu yazigereraho gusa akomeza kuzirota tu ntabwo navuga ngo ni igihe kingana gutya nari nzabigeraho gusa mvuga ko bizakunda cyane ko nabonaga icyizere iyo nabonaga nungutse umufana umwe mvuga nyine ko uwo umwe hari icyo aje kureba ari nicyo ngomba kumusazinga ntabwo nka mekinga ashobora kuba umufana umwe nungutse na mukipinze yego hanyuma ubu ngubu hari ibyo umaze kugeraho nyuma yo kwinjira muri sinema ese ubundi Irebero TV ni yawe cyangwa ni iy'abashuti wawe mufatanyije urugendo mwanatangiranye mwatangiye ubu ngubu muracyari kumwe ntabwo muratandukana kandi umaze imyaka igera kuri ine muri kumwe mukomezanyije mu gihe abandi bagira ngo bakava banatandukana bakagenda ni iyawe cyangwa ufite imigabane bisanzwe Irebero TV ntabwo ari iyanjye ariko ni umwe nyine mu bayitangiye ndi n'umwe mu nkingi zikomeye zigize ariko barafatanyije bose kuri ubu ngubu rero hari inkuru twavuze tubona kare twabonye na poti zawe bikoraho hari ahitwa kwa Nsabi hari na Nsabi Collection ibi byo bihagaze bite bije bite kwatabisobanukiwe ngira ngo abasobanura bakamenya ibyo ari byo kwa Nsabi hari iki Nsabi Collection ibyo ni ibiki bihagaze gute urumva mu rugendo rwo kugira ngo umuntu ashake amafaranga habamo gushora yego biba bigoranye kubona igishoro ariko iyo ukibonye nyine urakora ubwo rero mu rwego rwo kugerageza gukomeza gushaka iterambere navuze ni ngomba gushaka izindi nzira zitari sinema nanyuzamo n'amafaranga kugira ngo mbona ndi ariko no mu rwego rwo gufasha abandi nyuma hari ukuntu nyine uba warakuranye n'abantu muziranye cyangwa se wenda ufite n'abo mu muryango bitameze neza kavuga ati ntago namuhemba buri kwezi ntago wafasha umuntu buri kwezi ariko umuhaye akazi ndakekaho waba umuremeye binahoraho yego ni muri urwo rwego rero nashinze Nsabi Collection Nsabi Collection rero ni iduka ricuruza imyambaro mu mujyi wa Musanze abantu bazi radio ya energy ni inyuma yaho usa nk'uwerekeza kuri karere mu kaboko k'iburyo niho Nsabi Collection ikorera muri uwo muhanda umanuka kuri karere icuruza imyambaro y'abagore imeze gute wadusobanura mu buryo icuruza imyambaro y'abagore n'abagabo n'abasore n'inkumi byose
haba ibyo kwambara n'inkweto zo nazo turazicuruza. Ahitwa kwa Nsabiho rero ni wo hafunguye vuba ngaha iduka ricuruza amarangi rikorera Yawunde ku kiraro mu kuboko kw'ibumoso usa n'uzamuka ujya kuri Bukane nyine. Yego. Ni ryo duka rya mbere riri mu kuboko kw'ibumoso urenze ikiraro ricuruza amarangi niryo rihari. Ubwo rero nuko nyine biteye muri rusange. Okay. Ibintu maze kugiraho cyangwa se umaze gukora urumva na maduka agira kuri habiri yakora ibintu bitandukanye maze kugiraho, nyamara hari abandi basanze muri uruganda bataragira n'iduka na rimwe bakora cyangwa se n'akamini cyangwa se kioski baba bafite, wowe niho urimo gukura amafaranga bihagaze biti mimo kuyigurisha cyangwa arahandi urimo kuyakura? Umvu amenyeka ko amafaranga abantu nabo benshi baba bayafite ahubwo icyo kuyakoresha kikaba amahitamo yabo. Urakoze byaranze wangu ntawabonye batabaza bapundi tubasanzemo amaze imyaka icumi ubona na kioski bafite turatega zivamo none wowe urimo urakura he n'aba diaspora bimeze bite? Umukobwa suhuje wamusuhuza? Oya, sibyo bisaba amafaranga. Nabo mani bafite utuhiko twabo utuhize. Oya, urumva amafaranga y'umuntu rero niwe ugena aho aberekeza. Hari uhitamo akavuga ati njyewe amafaranga mbonye reka nibyohereze nirire mbeho neza nta kibazo. Hari n'uhitamo akavuga ngo ngiye kugura ibi n'ibyo rero ntabirenze n'abandi nabo babikora nta bidasanzwe birimo kabisa. Ugira ni ugusevinga gusa se cyangwa no muri famiye baragufasha? Ngo ni ugusevinga gusa, ni saving zawe wakoze cyangwa hari n'andi wakuye ku ruhande mu nshuti, ku bakunzi bawe ba diaspora cyangwa ba DVJ Davide? Urumva iyo maze kubira icyuya mpita mwohereza kuri banki. Ubwo rero kiraza icyuya cyanjye kabisa mu maboko yanjye, nta muntu nakwaka inkunga yo kuvuga ngo ngiye gukora business. Ugira umujyanama muri business hirya yo kwakitinga, ugira umujyanama kugira ngo utudufaranga turabonetse washora ahangaha impamvu ni iyi? Arahari ni Nsabi. Nanga ari Nsabi nenda avuga umunyarwandakazi. Oya, ni Nsabi unyoshaga biriya byose. Ukoshaga niwaga ari kumbwira ngo wanyibwa wafata amafaranga ukajya gucuruza irangi ngabura ubuduka. None se aho kuri ayo maduka abiri ufite ni wowe ujya kuhakoramo cyangwa ari undi muntu urimo nawo muri famiye washizemo? Ni bande bagufasha muri iyo mirimo yindi itandukanye na sinema? Bo nawe muri famiye. Duheruka kumva uwitwa ni umusizi Murekatete niwe wakoze igisigo cyitwa Amaramuko, avuga uburyo nyine ngo abantu bo ni famiye bahora bashyira ku nkeke nyine abantu baba bagiye mu mujyi, ubwo warabikima bashingiye n'akazi noneho ni ukugerageza. Ntabwo ari ukugerageza, abaduka biba ntabwo ari ibintu biba byoroshye. Nanjye kubaza ngo bihuza gute na sinema ariko ubwo babikurikirana ukaba ufite nawe ubwawe ukamenya ko bikurikirana, ubundi bigenda bite? Ntabwo bishobora kuzavanga akazi kawe ka sinema bigatuma umwanya uba mutoya? Ewe, nta kibazo nagira kuko ntabwo morayo kandi ni ibintu byoroshye kubitangira raporo ku buryo umuntu amenya uko biri kugenda bitari ngombwa ngo agereyo. Kandi nubwo wahagera usibye kureba gusa z'ubundi wakora iki kutacuruza? Cyane ko ntabyo ubuzi gucuruza. Ntabyo nzi. Are you sure? Ubu waba waracuruje ibisheke uri kukirangura
magana 2 ugishaka mu magana 250 none se nsabye acuruza ibisheke bibigeze acuruza ibisheke ukanagirwa gucuruza igiri ipantaro y'ibihumbi 900 ushaka gukura mu 12 nsabye usigeze acuruza ibyo bintu amba ina ukubona mfashe uyu mwanya ngo nirarire ku baturage tubwire byagenze gutse nyine wabitangira ibyo bintu byo gucuruza kera si uko ko umuntu inzira baga yaranyuzemo ko ari ndende nk'abakiriya mwe nawe wahereye ku bunyobwa oya ubunyobwa bwo ntabwo nabucuruje wacuruje iki nacuruje ibisheke ncuruza udupfukamunwa udusokozo miruwari buje amashu y'intoryi utuntu nk'utwo ngutwo nyine ubu ngubu ugeze aho ucuruje ibyishimo amarangi ndetse n'imyambaro okay, hanyuma abantu barimo kuza muri uruganda tujya tubona bamwe hari abo barugi bavuga bati nta kintu nakuyemo ntacyo byamariye mbivuyemo mbisize burundu wowe ibi bintu ubasha kubimaintaininga gute cyangwa se kubyitwaramo gute uracyari mutoya uzi ko tugomba kugira umwana mutoya ubyitwaramo gute ku myaka yawe mikeya ni ukuvuga ngo ni urugendo rusaba imbaraga nyinshi cyane no kugenda umuntu arakandagira intoryi rikuru ry'imbere uko uteye ntabwo ukikandagira inyuma nyine kugira ngo udahubuka ugakora ikintu gishobora gutuma utazongera kugenda na rimwe ni ukugenda gake kwitwararika ni izo ngamba zizafasha umuntu uwo ari we wese kugira nyine yumva adacitse intege cyangwa wenda ngo agire icyizere gike ko bishobora kuzana hanyuma ubungubu hari ubwego umaze kugeraho si rwatangira mu myaka ine ishize ubungubu umuntu ukeneye nsabe ukeneye kumushyira muri filime cyangwa se kumukoresha mu bikorwa runaka bisaba iki nsabe namaze kugera ku rwego ruhenze ku buryo asinya kontra iremereye cyane ni ukuvuga ngo guhenda ntago menze ahubwo serivisi uje kunshakaho yose ni agaciro kayo ntago ari uko mbenze wenda ni urugero naguha iwacu muri karitsiye iyo turi kugura icupa ry'amazi bashobora kuriduhera 500 ariko twajya kurinywera muri mariyoti bakaduca inote ya 3 cyangwa bakatubwira ngo ni 5 kandi tukayishyura twishimye ni ukuvuga ngo ntabwo ari uko ibintu bihenze ahubwo agaciro kabyo bitewe n'aho biri bitewe n'ibyo ari byo nyine niko babihaye ubu ngubu ugeze kuri mariyoti rero niko twabifata oya noneze no muri karitsiye ko namugurisha nushaka guhahira muri karitsiye namuhe ibiyinganye ni ahubwo ndi nk'abashinwa abashinwa buriya na kaburimbo ya veni bayikubakira upfa kuba ari veni akanya igahita isenyuka ibyo ni ibikureba ubwo uravuze ngo nsabe ni amafaranga ajya asubiza inyuma Dr. Sabi uko yabangana kose ndayakorera kuki wise dokita kandi wabitewe n'iki waho wabikopiye Dr. San Doctora urumva nabivuzeho kenshi cyane gashoboka yuko na n'ubu nakisubiramo nta kibazo kuyita dogiteri biva kuri MCB neza iyo MCB umuntu ayize neza birumvikana ko ashobora kuzaba umuganga abaganga benshi twe tuzi ko bitwa ba dogiteri ngo kaboro nyine tukongeraho ubwo rero nanjye nabonye bina ni ibyo kwiga ndavuga ntago nakoze bike bishoboka nashyizemo imbaraga zanjye zose biranga ariko nabonye icyo nshoboye ari urwenya no kwakitinga no kreya amakontenti nabonye nyine ari byo nshoboye ubwo rero nanjye reka ndeke kwisumbukuruza mu biduta ahubwo mu byo tungana nanjye ndi dogiteri muri byo
ubundi nakagombye kuba nitwa na doctor nyine mu cyongereza ako njya kuri kreya naravuze ngo reka ndishyire mu kinyarwanda ku buryo umuntu zajya kurishaka wese bizamworohera cyangwa se wenda umuntu atazumva ngo niriye ku rurimi rwacu nkoresha ururimi rw'abandi numva ari byo byaba byiza nyita nyita dogiteri. Niki wumva ushobora kuzakora ku buryo abakina komedi bazavuga bati Dr. Nsabi hari itafari yashyize ku ruganda rwa sinema nyarwanda cyangwa si ngombwa? Oya, ni ngombwa kuko abantu bose bakenera amaboko ya bagenzi babo kugira ngo batere imbere. Nubwo ibyo byose uri kumva nabigenzi bo nta mbwa yiyurizaga igiti ntabwo byo byashoboka, ntabwo bisaba kugira ngo abe hari uwayiteruye ayinaganike. Ubwo rero wese ni nde wayiteruye? Abo nshoboye guterura nzabashyiramo kabisa. Wowe ni nde wayiteruye? Iyi muri kuvugana mbese umbije ukuntu imoka. None se wambwa we ni nde waguteruye? Karano tato ninde waguteruye? Nagushize mu giti amaboko y'abantu benshi nari ndemeye. Yego, yewe uracyakomeza. Nari ndemeye wari uremereye. Ariko aho bigeze ninjye uyinaganitse ndagatwe wangana uhishize. Baranteruye bakiramo ariko kuri inshuro niho wijyanyeyo kuhasavayivingira barambwira ati komeza amaboko wanjye nayikwe ibisigaye n'ibyawe uzahanuka. Komeza wari ukivuga umusanzu mvu uzatanga muri komedi nyarwanda mu gisate cya sinema. Urumva abantu benshi bateye amakontenti kandi amakontenti akaba nk'uruganda rufasha abantu rukoramo n'abakozi benshi cyane. Nanjye ibyo ntabwo ari ibintu nananirwa gukora bitewe n'uko hari indi mishinga nyine ndandi gutanga bambara ko nabyo hari igihe cyabyo nzabiha nkaba mfite na sinema ikoramo abantu benshi cyane ku buryo ki nubwo utazamuka ariko wenda wabona amafaranga atari kuvuga ngo wagiye gukina birangira gutyo gusa. Okay, Akiramani mwahuje gute? Akiramani twahuje navuga ko nta nubwo ari ibintu byabaye nkaho wagira ngo birakomeye kuko guhura nawe ntago nabimusabye. Nawe ntago yansabye guhura nanjye. Imbwa ebyiri zarahuye. Byagenze bite rero? Ahubwo narakoraga ibikorwa byanjye uko tweze tuba muri sinema. Buriya abantu hafi ya bose bari muri sinema ndabazi n'uko bakora bya buri munsi n'ibyo bakora byose ndabizi. Rero muye n'umuntu mu nzira ntabwo nakwanga kumusuhuza cyangwa we ngo yange kunsuhuza nubwo wenda na poje n'imwe twaba duhuriyemo. Ubwo rero ari igihe kimwe yari ari kuri live yiwe ari kuri live ababonye nanjye nje live ahita avuga ati komera musanze dogiteri Nsabi ariko wazaretse tugakora ibyo duhita duhana n'amanimero hacamo igihe tutabonana sinzi ukuntu twavuganye kuri WhatsApp ntabwo ndi kubyibuka neza ibyo kuri WhatsApp duhita duhana gahunda yo gukora. Yego, ndaza turakora bihita biba nka kwa kundi hari ukuntu rukuruzi zigira impande ebyiri rero urudahuje n'urundi rukaruhenera bigasunikana rukaruhenera ubwo rero twe tuhuye ntabwo twaheneranye abo twaje duhuberana nyine maze tuhoberana turamatana kuva ubwo kabisa kugeza n'ubu ngubu. Kugeza n'ubu tukiri kumwe. Twavuga ko ari watumye imihanda ya Nsabi yaguka muri sinema nyarwanda. Ni ukuvuga ngo hari uruhare runini yabigizemo. Yego, gusa ntabwo mba nshaka kuruha uburemere
kubera iki kubera ko hari ibindi biri imbere yabyo nakubwiye ko banshize mu giti abo banshize mu giti naca no bagira cyangwa nabo babe bakora ibintu ku buryo babonwa n'abantu benshi benda ngo baramenyekana ariko nyine urumva ko kwahuye hari uwo ndiwe hari n'uwo nabaye we nyuma yo guhura nawe byose byaruzuzanyije kugira ngo ibintu bigende neza abakurikira dayi nabo reka bagire ibyo bakubaza bikeye ariko se ngukundana na Peri wo kwa Kiramani Peri murakundana oya ni umubyeyi uriyo arubatse se umubyeyi uvuzaga kanya nje nawe nagiye kugira umutima wanakundana n'ababyeyira uje sino sinagura di mutima wo kugira umukobwa kuba hafi ewe uwo wapi kabisa yika byageze bite aragukomerekeje ubivamo oya ahubwo hari ukuntu umuntu aba yumva ibintu atari ibintu bye avuga ati bibyuka mbe mbyihoreyeho kugira bibe biramarira amamega kumarira amamega tubwire filime kano kanya igezweho ukunda kureba pani zo mu Rwanda uharaye ntabwo nayifashe zina ndagaswa iyihe ikinamo wende harimo iki tata we narirebye agace gato kubera nsumbaje zo hanze narirebye agace gato ariko ni iy'abahinde iy'abahinde ukuntu iri kuri Netflix ni nshyashya cyane ntabwo nari nayireba ngo ngerageze ok izo mu Rwanda urayo ni izihe n'ukuntu yari imeze narayikunze kabisa twigire mu zo mu Rwanda basi mu Rwanda duhe nk'eshanu ukunda iyo ukitse imirimo uvuye kuri seti wa prodinze wa nasharinze ushaka kureba kugira uruke mu mutwe mu Rwanda filime ya mbere ndeba mwumva ndishimye ndananyuzwe nanjye ndi mu bantu banayitegereza kugira ngo isohoke iya mbere ni filime yitwa ntabwo ari filime ni komedi zica ku Irebero TV Irebero TV nanjye zikinamo ariko iyo zisohotse mba mfite amatsiko nk'abandi bantu bose kubera ko nyine nsabe ndamufana yego nyuma yo gukina biriya biboro nyine nanjye ndareba kuko uriya mujyana ndamubona sinzi ko uriya gahunda zihagaze sabe ya kabiri izo ku Irebero TV Irebero TV cano ya sabe undi ndeba ni komedi zica kuri Big Mind ya Kiramani izindi ni komedi za Bijobije Gregoire Bijobije kuko nawe afite cano nawe arakora yitwa gute yitwa Bijobije komedi nazo ndazireba nimeze ngizo ndeba kabisa wakubaza indirimbo eshanu mu Rwanda ukunze muri minsi cyase zigezweho mu matwi yawe wavuga izihe z'abanyarwanda indirimbo ni zisanzwe nyine ziri gutrendinga mu Rwanda ni iyo foto akaba penti hakaba harya mikoro yitwa goro yabari yanze ya pasi kizito igoro yitwa golo siyora niyo pe niyo njiyo kabisa hakaba bayirando ni yandiyo na shafi ravizi kabisa Nazanzi zinazo wae wegu ndiri buka vongu lukuja Hakaba indirimbo ya hari indirimbo ya James na Daniela yo kuyiririmbwa ariko ntabwo nzizina irimo ayo magambo irimo amagambo avuga ngo
umenye neza ko Kristo ari we kiringiro cyonyine. Alleluya, nishwe muri we ukazaseruka siko nzasa nawe. Kumira kuririmbira bishobora DC sizo se rwose rwose kabisa. Hanyuma se puta ko utayishyizemo kane nabonye uyiririmba puta ko nayumvisemo yari challenge yari yishyuwe bari bakwishyura byibagiye oya nago bari banyishyuye ariko ntabwo yikunda nayo irimo hey, nayo irimo ariko nago narinda yirutisha yitwa Neema. Okay. Sabi, ndumva twagushimira ku minota ruhaye Isibo FM by'umwari ku kiganiro Isibo Radar. Ubwa mbere tugosinza ngaha tukaganira tukire kuri tukavuga kuri byose n'ikindi gihe tuzakubona nizere ko nawe uzabuhari. Kabisa. Hanyuma ubutumwa ku bakunzi cyangwa se bakurikira ibikorwa byawe yaba izo filime z'urwenya yaba filime zindi kugaragaramo n'ikinamico kugaragaramo ndetse na business nicyo wabwira muri rusange? Icyo nabwira abo bakiriye nibakomeze bakirikire bajye inyuma kandi ikindi ibintu bazajya babona muri video twakoze bitagenze neza bajye babivuga n'ibyagenze neza nabyo babivuge n'ibyo bashaka kuzabona nabyo babivuge kuko turabasavinga nibo dukorera. Wow, byiza cyane. Nsabi turagushimiye cyane kabisa. Murakoze cyane kabisa. Nawe wakoze kuganira na Isibo Radar. Ciao. Okay, ngo yitwa Dr. Nsabi no twaganiraga muri iki kiganiro wumvise byinshi ku bikorwa bye afite nuko yageze nuko agiye abigeraho akubwiye uburyo ngatangiye acuruza amashuru acuruza dufuka mu rumwe acuruza ibisheke acuruza n'iki byose ariko ubu ngubu amaze kugira ahagera afite imodoka bitumaze kugaruka yabiryo ngiyo y'imyenda ndetse n'iyo ngiyo acuruza amarangi urumva ko ntako Imana itamugize ngo ameze neza cyane cya gikundiro mwamweretse urukundo mwamweretse arubyaje umusaruro nyine amafaranga ngakuye mabyaje umusaruro agira ko afasha abari muri famiye kugira ngo rero muhamagara ati wowe umwana yaguye jerekani yabenetse ati byo kurya byabuze ugomba kuwahembwe turazi ko amatariki yarangiye ugomba kugura umufuka w'umuceri mu kicura kineye gitenge bya bindi ntuzabuze aririmba ndavuga muri katete Claudine yabuze aririmba mu gisigo kitwa amakiriro umva ko Nsabi yamaze kubikemura cyane ubwo nange muri Kigali mwaje gushakisha mwaje gushaka ubuzima nashatse mwabigenza uko nguko kubyirama byarakunze pundi tuyambiye ko yabikemuye udukurikiye nizere kuri kubikemura bambiye ko nta muntu ukiguhamagara kubaza ngo mu rugo ngo mbyanze ibijyanye n'ibijyanye ngo bari mu baremere akabyara amatariki yarangiye ati wowe guturi Kigali ukaba utaduhereza igitenge wowe ari dukeya nakoze barirwariza bazarebe bazaremere n'abandi biba byiza kuba nyine ushaka kuba hari umuntu ashaka kuba yabikwiga nk'agashinga ukamufasha akajya yirwariza kuzageza apfuye nyine kugira ngo wende igihe urwego nguramuha bibiri igihumbi iyo umuntu ashobora korora ihene yakorora inkoko akaba yadoda cyangwa akaba yabaza nyine hari business ushobora kuba mu kiraro ntabwo bivuna ntibisaba igishoro cyinshi cyane ku buryo umuntu ashaka amafaranga atunga umuryango n'abana b'i Burundi cyane kabisa apana kuvuga ngo wende uzajya kubonye ngijana ryohereza wapi na bira birangira nta kintu maze ku buryo burambye kuko nk'ubu hari umuhanzi nzi wafashije umwe mu bamubaye hafi mu gihe yazamukaga ngo amushyira niba ari za kawunga n'amavuta ariko uwo muntu kano kanya ntabwo abasha kubona amakayi y'abana ntabwo abasha kuba yabasha kubona kawunga y'abana yamufata akamushingira wenda nk'akari ka sitowa nka butike y'amafu y'ubufu cyangwa ibindi runaka nyine bidahenze ariko bizajya tubona iki giceri cya buri munsi biba birangiye ni akenshi kikaboneka mwamurangijanyije nubwo buri munsi yabona igihumbi ntabwo yarira ngo yabuze kawunga ntabwo yavuga ngo yabuze amakayi y'umwana nyine
harimo uburyo bwiza kuba nyine wagiye kimara umuntu ku buryo burambye ariko none bisaba kuba ufite bo ushaka ari kintu saba komoje avuga ati njewe kugira ngo mbikore na nyina hazamo ko kwizigama hari nabandi barayabona naye mubwiye se kabandi babivamo bakanacintu babonye ubuka bamaze imyaka igira kuri nitatu ukabamaze kugira ibyo ngibyo byose ugiraho bikomeye ngo nine ubwo ni 2020 turacyari mu wa kane ugiye kurangira wo isubikora abandi bo bigenda bitewe cyangwa so bikoresha iri hebanga mbwira uburyo amafaranga yose abonye amenshi nyina ita umutima nama uhita umugira nama kuvuga ati amafaranga ashyira hariya kuri konte azakurikira niki ubwo buryo bwiza gihe abandi bo avuga ati hari igihe barayabona avuga ko bayabona ariko ngo bagahita mu kuryoshe ibindi bakabyogirwa bakabikira ku ruhande isi imibereho y'umuntu ishingira ku mahitamo venke ushobora guhitamo kuvuga ngo amakibonye ugomba kuyacezamo undi akavuga ngo nzanye yaguramo ibibwana by'ingurube undi inkwavu biterwa nyine n'amahitamo ariko none na n'isi gutu igukice n'ibyo ushaka kuzagira hari n'ubwo rekanya savinge nzayagurimo wenda inzu bibanza biterwa ariko hari n'igihe ubwira ko umuntu abona amafaranga ntayabona none kano kanya uravuga amazi imyaka ine muri ino industry yo gusetsa harabo yasanzemo aka kanya bagihabwa yayandi yo kuri set 15 batari bagira izina ryatuma social media babaha amafaranga bamamaze batari bagira izina ryatuma muri cinema ho bamusanga ariko acting ari main badafite cinema zabo filime zabo ku ma YouTube channel nanone ntago guhirwa ku isi abantu bose baherwa icyarimwe bitegwa n'igikundiro n'Imana nuko nabagufashije kuko harwonzi wakinaga yakitinga nka bijyo bijya sinzi nimba umuzi nakakanya ndavuga harumwakiteri waje mbere ya bijyo bijya baramukashije akakanya ariyo yahise abireka niwaza nyiri yarore ya bijyo bijya nanone muri sinema hamanye nimba harimo inkuru nyinshi zitavugwa nunari nigiye ngo uzane umuntu yaza gukina muri sinema muri filime yawe yakurusha comments z'abanyishi kuri we bakazi hidinga izo nagiye nzibona ariko hari ibintu ntakunda kuvuga nihorera kubera nyine numva nanone kuba buri majoro tuba tubana buri munsi nabo ntabwo bazisibose masaha atatu wota umuntu birangira we muri buhure biraba cyane uzagane n'abantu bari muri sinema amaze imyaka myinshi n'abantu b'abanyimpano bashyashya wumve hari amarore aza umuntu babona ari umuntu urenze bakamwiza burundu kabisa kubera ubwoba kubera akabona nyine yahita yamurangiza hariyo hari umuntu wakinaga role ya bijyo bijya arahari nigeze kumubona nagiye kuri ikiganiro ahantu nambwire inzira yanyuzemo ndavuga ati nyine nta kundi bibaho yarihanaguye ariko nyine abamo imvune nyinshi n'ingorane nyinshi nka nsaba kubwira uburyo nyine hari abantu bamushize muri icyo giti nyine abamo no kugira amaboko y'abandi bantu ndetse ako nawe agezemo agira n'ubundi bwenge kuvuga ati nubwo bamaze kwinjira muri iki giti ndakigumamo gute kugira ngo nahanuka agize amahirwe ahura na Kiramani n'abandi bagiye batandukanye bamufasha gukomeza kuyobora iyo nzira yari amaze kugeramo ubungubu nyine hari ibyo amaze kugeraho nka Dr Nsabi ubungubu ari muri Shwadi runimwe muri filime zirimo amafaranga zigezweho muri iki gihugu ubungubu noneho ikindi kintu arimo hari amaze gusinya muri indamutsa yego mu ndamutsa hariya have wagezemo brasa arimo amafaranga hariya se harani sawa kwari umujene inzu ukina mugeze nyamata yimuka akinamo se kandi twakoze akinamo nawe araryoshye ese kwigeza ubushobozi bwo kudakodesha Kigali ndavuga ngo usanze umuryango bimeze neza none se hariya wakinamo ukabura kukodesha Kigali none se abahanga iyo bagiye gukina babahangaye parise ndetse ntibagenda bakarikodinga amasene nk'icumi ku munsi umwe siko bigenda bafata umunsi bakarikodinga byose none se bakwishyura izo sene rekodi cyangwa bakwishyura umunsi waje aha ntabwo ari umunsi wese agira kontraye uzareba ubaza behind off camera utari kuri kamera cyangwa utari gufata amajwi muri Uganda bisanzwe ngo mwaganira sarago zanjye nka nsabi kujya mu musinyi ikintu kuri amazi kuba icyamamare ndetse n'indi urimo byakijije n'indi ukina hari byakije adafite akandi kazi ku buryo bavuga ngo biramuha nuzi nsabi ntibiri kumukiza ndavuga ibyo wari uvuze harimo bindi nuzi abandi ntibafite uko babayeho eeeh
Nsabi nuko bibeze ubwo benshi bakeneye kumenya uko bihagaze n'izi gahunda ze n'izo business ze urumva yamenye ubwe bwenge nyine umunsi na sinema yabatakikomeye cyangwa se ari kwigenda mu gace azafite ahandi hanakura cyangwa se umuryango uza ufite ahandi hanakura babantu bakoranye birirwaga mu rugo amaze kwashingira iyo mirimo bamerewe neza cyane nsabi twamushimira cyane ko yabashije gukora ikintu nk'iki ngiki ndetse n'abandi nabo bitekereze arabaje guhinga inyanya arabaje gukora utundi turibo ariko byari ni byiza cyane ni byiza cyane nsabi nuko bimeze